zituma batagerwaho no kuboneza kuboneza. urubyaro. Hari Urugero, impamvu? kuvuga imibereho mibi, ubukene, ese ibara ry'uruhu, ese kuba umuntu abana n'ubumuga cyangwa se urubyiruko, ese ibyo bituma izo serivisi zitamugeraho? Ubundi iyo tuvuze serivisi harimo no guhabwa amakuru, kwigishwa. Yego. Ku bantu bafite ubumuga rero haracyari imbogamizi mu buryo bwo gukominika. Yego. Nk'umuntu utabona kugira ngo umuhe ya makuru ahagije, birasaba kuba uzi uburyo uri bumukominikemo. Yego. Akabasha kubyumva. Umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, nawe uramenya ati ndakoresha amarenga. Rero ibyo kuko bitaramenywa n'abantu bose, usanga ni imbogamizi. Yego. Ikindi gituma bitagera kuri bose, usanga ari amakuru make muri rusange. Ugasanga umuntu yakoze ya mibonano mpuzabitsina idakingiye, ariko ntago azi ko hari uburyo mu gihe cy'iminsi itanu cyangwa mu gihe cy'iminsi itatu ashobora gukoresha akaba yakirinda za nkurikizo. Yego. Nyine ugasanga abantu bafite amakuru make, ntazi n'aho ashobora kugana ngo abone za serivisi koko. Ikindi ariko ndakeka kitakira ikibazo cyane kijyanye no kuba abantu batabasha kwa fodinga ibiciro. Yego. Ndakeka bitakiri ikibazo ibyo ngibyo. Kuri mituweli ushobora kugenda ukabona uburyo wifuza kandi ku mafaranga make, ntabwo warenze ibiceri 300 cyangwa 500. Ibyo byo ntabwo nabishyira mu kibazo gihari cyane cy'ibiciro. Ndi kwibaza uyu munsi ndi hano muri geto yanjye cyangwa se umusore runaka ari muri geto ye, umukobwa aramusuye bukoze ngo ntunze bitsina idakingiye, yisanze akeka ko yasamye. Ese ubwo buryo yagakoresheje bwa bundi batubwiye bw'igihe gito yabasha kubona tugendeye ku mafaranga? Hari reka tubirebere ku bantu nibura binjiza amafaranga nk'abanyeshuri muri kaminuza bahabwa 40,000 yabasha kwa fodinga. Ubu biriya binini bigeze kurangaho niba nibuka, bigenda bitandukana. Hari ibya bitatu, hari ibya bitanu, hari iby'icumi. Mbese urumva ko nabo bagenda bashyiraho ibiciro bishobora kunogera buri muntu. Ubwo 3,000 buri muntu wese ayibona duhera aho ngaho. Noneho hari n'izindi porogaramu zaje nka za kasha, ndakeka zigenda zigabanyiriza abantu ibiciro. Ubwo turagaruka ku kintu cy'amakuru. Amakuru. Ku bwawe wumva ubukene ataba imbogamizi? Ntabwo yaba imbogamizi. Na bwa buryo nakubwiye bwo gukoresha agapira ko mumura mu minsi itanu, mituweli irabyishyura. Ufite mituweli yawe ujya kwa muganga ukavuga uti nkeneye serivisi nkeneye, akabigukorera. Aho rero biratuma njya ku kibazo cye, ni iki twabwira noneho abashinzwe kudufatira ibyemezo, aba bantu, abapolitisiye? Ni iki bakora kugira ngo ubwo buryo noneho buboneke ku bantu bose, cyane cyane wagarutse ku bantu bafite ubumuga either bwo kutumva cyangwa se kutabona n'ubundi, ku buryo nubwo ayo makuru nabo babasha kuyabona, twaba bakora iki? Tutagiye kure, reba joke, sibyo? Hari amagemu bagira afasha abantu batabona, yego, cyangwa nk'ibiganiro bakora usanga ku ruhande hariho umuntu uri gukoresha iki amarenga. Ubwo ni uburyo bwiza cyane. Yes. Tutarinze tujya muri leta, ariko na leta igomba kongera navuga nk'imari, gushora imari cyangwa gutanga inkunga muri ibyo bintu, ubukangurambaga bukiyongera, ibikoresho bikaba bihari koko. Ntitubyigishe gusa umuntu nagera aho agomba kubona serivisi asange nta bikoresho bihari. Ibikoresho bikaba bihari, aho niho leta yashyiramo imbaraga cyane. Ubundi niba namenya amakuru, ubwo aho ni ku baturage muri rusange, nkaba nshobora no kubwira mugenzi wanjye, cyangwa simbe ndi wa muntu uri buze ngo ninsanga uri uboneje cyangwa ufite uburyo ukoresha nyine bwo kuboneza urubyaro, ngo ndi wa muntu wagenda agusebya cyangwa iki. Sibyo, ni ukumva ibintu tukumva ko ari ibisanzwe. Umuco uragenda ukura, tukamenya tugendane n'iterambere, tumenye n'uburyo turinda ubuzima bwacu. Uvuze ku kintu cyiza cy'umuco,
shaka kugarukaho mu muco nyarwanda usanga kuboneza urubyaro nyine byarahariwe abashakanye wewe uti kuboneza urubyaro kuri bose ndetse n'urubyiruko muzahangana gute n'ikintu kitwa kuboneza urubyaro ndetse no mu bashakanye nabwo ntago ari bose bireba abagore gusa akenshi nicyo wabwira uwo muntu ugifite iyo myumvire icyo namubwira nuko ibihe biri kugenda bihinduka cyane yego none ugasanga isi yabaye umudugudu imico iri kwivanga cyane yego sibyo umuco ni mwiza ariko umuco urakura sibyo umuco nyine ushobora no kunganirwa sibyo bitewe n'ibyo bihe n'imyindagurikire y'ibihe hari ibintu byabagaho mu muco utazigera ubona sibyo n'umwana yarakuriraga mu rubohero ndagakurira ubu ngubu twese turahurira he mu ishuri twese dufite telefone sibyo ntago ufite uburyo uzandinda kubona bya bintu sibyo none niba mbibonye ese ndabyakira gute ariko mfite amakuru ahagije narabyigishijweho ndabibona mbone ko bitantunguye ahangaha binagufasha gufata umwanzuro reka sibyo umuntu akaba responsable akavuga ati mfite amakuru ahagije niba hari n'icyabaye nzi uburyo ndi bukitwaremo aricyo kintu cyiza cy'uko amakuru agomba ubundi kuri televiziyo y'u Rwanda bivuga neza cya mbere ni amakuru aragufasha gufata umwanzuro aragufasha kurinda ubuzima bwawe n'ubuzima bwa mugenzi wawe bivuze ngo amakuru agere kuri bose na za nyandiko z'abatabona zikorwe zirimo uburyo zirimo amarenga zirimo uburyo abantu baboneza urubyaro ku buryo abantu bose baba bashoboye basobanukiwe serivisi zo kuboneza urubyaro ndetse n'ahantu bazikura witwa Candide Candide bisobanuye iki Candide ni umunyakuri mu magambo make ndagushimye ko uvuze ikintu cy'ubunyakuri twagarukaga ku muco uramutse ugiye mu cyumba cye cyangwa se wajya gusura mugenzi wawe w'inshuti yawe warangiza wamukoraho ukaboko kumva afitemo udupira wamufata ute ubungubu njye ntago nabigiraho ikibazo ubungubu ahubwo namwubaha ubungubu yego mugenzi wanjye ufata umwanzuro wo gushyiramo agapira ni wa muntu usobanukiwe uzi neza uburyo agomba kwirinda sibyo azi icyo ashaka aravuga ati ntago sibyo kwifata biranze ntago ngiye gusama ngo bimbuze kwiga mbese arimo arareba agafata imyanzuro bitewe n'intego ashaka kugeraho mu buzima bwe ntago rwose njye nabigeraho ikibazo ubu muri buriya buryo bwose weho wakoresha nk'ubu byaterwa sibyo nubatse nshaka wenda ko oya ndavuga ubu ngubu aka kanya uburyo bwa kamere bwa mbere bwiza ijana ku ijana ni ukwifata ubu ni uburyo bwo kwifata cyane nanubwo washishikariza n'abandi ni nabwo nashishikariza n'abantu n'urubyiruko cyane cyane kuba navuga ngo kuboneza mwese bibagereho ntabwo ndi kubashishikariza kuba mwakwishora mu mibonano mpuzabitsina uburyo bwa mbere nanahereyeho ni ukwifata nibwo buryo bwonyine bwizewe ijana ku ijana bukora yego rwose ni ukuvuga ngo kuba wabona mugenzi wawe afite uburyo ahisemo gukuboneza urubyaro nta cyaha yamaze gusobanukirwa neza niba kwifata byamunaniye ko ashobora kwirinda inda zitifuzwa ariko tukanayibutsa ko kwirinda inda bivanaho kwirinda indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina niyo mpamvu bagomba kumenya n'izo ndwara turagaruka n'undi kuri ya makuru yazirinda amakuru arakomeza kuba amakuru ese byaba ari byiza ko ababyeyi babwira abana babo batangira kubigisha ku bigendanye no kuboneza urubyaro bakiri bato yego kubera iki nk'uko umwana agera mu wa kane primaire bagatangira kumwigisha uti uzajya mu mihango sibyo yego bizagenda gutya
uzagira imihindagurikire y'umubiri sibyo bizagenda gutya yego agomba no kuvuga bigenze gutya ushobora gukora imibonano mpuzabitsina yego uko imibonano mpuzabitsina ushobora kuhura neza ngarukize neza yego bigenze gutyo wanirinda gutya nyine yego kuko niba twabonye ko umwana w'imyaka 14 ashobora gusama sibyo uramutse umuhaye amakuru ahagije buriya kwirinda biruta kwivuza yego yego rero umwana wese ushobora kubwira akabasha kumva agasobanukirwa ntacyakubuza kumuha amakuru ntacyakubuza kumwigisha hari ababitinya bavuga ngo nitumuha amakuru arishora mu ngeso mbi wababwira iki oya iyo ni imyumvire imyumvire kandi tugomba kureka imyumvire ipfuye kubera ko igihe tugezemo n'igihe cyo kujijuka uri kumva ntacyo byazamura oya ntacyo kuba numva ko hari uko byagenda ndamutse nkoze ibi mu gihe nabitinyaga hoya ntago kuba umuganirizaho ari ukumushishikariza gutinyuka yego cyane cyane ko uzamubwira ko uburyo bwa mbere bukwiye ari ukwifata yego nawe ukabitindaho kuko n'umwana ukamwumvisha uburyo bwiza ariko ntumwima amakuru y'ibindi bishoboka kuko birashoboka cyane ko byamubaho ese niba bimubayeho utaramuhaye amakuru aramenya byitwaramo gute ni hahandi usanga yagiye mu kinyarwanda yahuye n'umuntu aramubwira ati jya hariya barabigukemurira umusange kwa muganga aryamye ariske kubura za nyababyeyi ariske kuba yanapfa yego ibyo rero amakuru ntago uburi kumotiva umuntu okay. ahubwo uburi ku ni nk'uko uri kwigisha umuntu nyine niyo mpamvu twiga yego nkujijura umuntu nkujijura umuntu akamenya neza ibyo afite mu mbyeyi udukurikiye ni byiza kubwira umwana wawe uburyo bwose bwo kuboneza urubyaro ntabwo tuzi igihe yaterwa sibyo ko no kwimenya nabyo ari byiza nk'umubyeyi w'ejo hazaza akamenya uko azabasha kubyara abasha kurera ariko amakuru nicyo kintu cy'ingenzi akayamenya ubundi akifatira umwanzuro negereza ku musozo Jokea ifite n'ikoranabuhanga ese niki tekinoloji yafasha mu buryo bwo kwegereza abantu uburyo bwose n'amakuru ahagije kukuboneza urubyaro cyane cyane n'abantu bo mu cyaro icya mbere ibyinshi bigenda bikorwa yego bigenda bikora ku maradiyo ibiganiro biratangwa mu runana urajya kumva bumve bari kubikina yego Jokea ifite website ku muntu ushobora kujya kuri internet aragenda aboneha amakuru bafite imikino ubasha kugeraho bari ushobora gukina waba ufite ubumuga bwo kutabona ufite ubumuga bwo kutumva urajya kuri social media zabo urabona ibiganiro biriho amarenga yego social media iri kudufasha cyane mu gutanga amakuru hanyuma mu kwegereza service abantu social media ikidufasha ni ukubamenyesha aho bashobora kubona izo service yego nkubu urasanga kuri radio barakumenyesha ko umujyanama w'ubuzima ukwegereye intambwe zingahe ari bafite uburyo bwo kuboneza wifuza yego niba ubwo umujyanama wenda utamwisanzwe cyangwa utabasha kumugeraho hari ahandi ushobora kubusanga yego cyangwa ugakoresha kasha navugaga urahamagara bakanakugeza bakanakuzanira aho yego delivery ibyo birashoboka ibyo byose abantu bagenda bimenya kubera ryakoranabuhanga za social media yes. ikoranabuhanga turi byaza umusaruro ikoranabuhanga ryadufasha muri byinshi hari ikintu bita telemedicine kwivuriza wibereye aho uri ku buryo cy'uburyo ushaka bwabasha kukugeraho udukurikiye Jokea tugira ibintu byinshi tugira imikino ibasha kugusobanura uburyo bwose bwo kuboneza urubyaro tukagira inyandiko zo zagufasha ndetse niyo application ibasha kukumenyesha ahantu ushobora gusanga ubwo buryo bwo kuboneza urubyaro ikintu cya mbere ni amakuru ni gute isoni mu makobwa reka mbigarukeho cyane cyane kuri bwa buryo twasanze bw'igihe gito bw'uko wakwirinda yandi tifuzwa byako kanya zashirana n'ubu ngubu turacyabona abantu ajya kwa muganga babakuriremo inda bakiri bato
kandi hari uburyo agakoresheje yanda ntijemo mubona biterwa n'iki ni ugutinya kuvuga ko yakoze imibonano mpuzabitsina mwatubwiye ko kwa muganga mu Rwanda ari ubuntu ibyo bintu byose kuki bikomeza kugenda gutyo iryo izo soni twazirwanya gute igihe wicaye ukamenya icyo ushaka sibyo ukaba usobanukiwe ingaruka zishobora kukugeraho nekeza ko utakabaye ugira isoni uzagira isoni zo kujya kuri farumasi ngo ubwire farumasiye cyangwa ujye ku mujyanama cyangwa ngo ujye kwa muganga kwegereye ngo aguhe icyo kinini isoni z'uko waba wagerageje gukuramo indi kenda kuguhitana zose zikizwa n'iki yego sibyo hari ibintu wakaba bitekereza kure ukareba ni birajya no kuri ya makuru ni busobanukiwe ukamenya icyiza cy'ikintu ukamenya n'ikibi cyacyo urafata umwanzuro ukwiriye naho undi soni ntago zagakwiriye ubu ngubu abantu bose bafite amakuru serivisi ziriho birazwi kandi ziriho kubwa impamvu ziranakoreshwa wowe kuki wakanga kuzikoresha ngo kubera isoni tureka kuvuga gutyo wowe bikubayeho wabikora nabikora cyane cyangwa wavuga uti reka tuzare ikizavamo nsobanukiwe ko bitewe n'icyo nshaka kugeraho sibyo ntago nakafodinga gusama kakanya yego ntago nshaka kuzajya gukuramo inda ngo nasame yego gute ntabihitamo gute ntaboneza gute ntabona bibaye ngo njye kureba icyo kinini cyangwa kureba ko gapira nta mpamvu rwose yambuza bacumaga ni mu cyarwanda ngo isoni zirisha uburozi kandi buri yakwirinda biruta kwivuza hari uburyo wakoresha bw'igihe gito uramusukeka ko wasamye ku buryo ki iyo nda itajyamo ariko uburyo bwa mbere nk'uko twababwiye ni ukwirinda iyo nda ni ukwirinda kwijyamo ni ukwifata candide mu nshamake tubwira ibintu bitatu umuntu wese wadukurikiye ku kiganiro yakamenya ku bijyanye no kuboneza urubyaro ndetse n'impamvu ari byiza ko ubwo buryo bumwegera ikintu cya mbere ni amakuru yego amakuru tuyashake kandi n'abayatanga bayatugezeho mu buryo bukwiriye ku buryo twese tubasha kugira iki kuyumva tugasobanukirwa yaba ibibi yaba ibyiza by'uburyo bujye butandukanye bwo kuboneza yego ikindi ntihagira umuntu uhezwa bitewe n'uko afite ikibazo runaka twubaka uburyo twaganiriza abantu bafite ubumuga twubaka uburyo twaganiriza abantu bitewe n'ikigero cy'ubumenyi bafite twubaka uburyo twaganiriza abantu bitewe n'imyaka barimo yego icya kabiri ni ukumenya ko izo serivisi zirahari tumenye n'aho tuzisanga yego ku kigo nderabuzima kubajyanama niba ushaka n'amakuru nanone kurushaho kubimenya uragana Jokeya barakurangira aho ushobora kubona serivisi zigiye zitandukanye yego icya gatatu leta yacu ikomeze iyongere ishoramari muri ibi bintu yego kandi barebe koko niba binakwiriye ko abana bari munsi y'imyaka 18 bakoroherezwa kubona serivisi zo kuboneza urubyaro yego urakoze cyane weho dukurikiye twaganiraga ku mpamvu ari ingenzi ko uburyo bwose bwo kuboneza urubyaro bugera ku bantu bose ntahezwa irya rero ryose ririmo twabonye ko dufitemo uburyo bwinshi butandukanye hari uburyo bwa mbere twese twemera uburyo bwiza ijana ku ijana no kwifata ugomba kwifata weho unkurikiye ariko nibikunanira uzamenye ko hari ubundi buryo wakoresha ubasha kwirinda inda itateguwe hari uburyo bw'igihe kirekire uburyo bw'igihe kigufi ndetse n'uburyo bwa buryo twita ubw'impanuka cya gihe wakoze imibonano mpuzabitsina bitunguranye rwose ushobora kwegera ivuyo rikwegereye ntugire isoni ukagenda ukababwira ko buteka ko wasitamye babasha kuguha ubwo buryo kandi ni ubuntu buri affordable ahantu hose ikindi icyambere ni amakuru abashinzwe gutanga amakuru tuyatange tuyakwirakwize
Jokeya nicyo tubereyeho. Hano uzasanga ubwo buryo bwose akamaro ubwiza ububi bigendanye n'umubiri wawe ariko kwa muganga bakubwira ibirenzeho. Turabakunda iki kiganiro ndizera wagikunze ugisangize inshuti yawe. Ikibazo waba ufite wandike hasi muri comment ukandi subscribe kugira ngo amakuru yose dutanga ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere azajye akugeraho ku gihe. Bye bye, turabakunda.